Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Ngwino Roho Mutagatifu, usanganye imitima y'abakwemera bagukunde. Ohereza Roho wawe, byose bishya, isi izabone guhinduka. Dusabe. Mana myinshi kwemera Roho Mutagatifu, turagusaba kubwirizwa nawe, gukunda ibitunganye no kunogerwa nawe iteka, ku bwa Yezu Kristu Umwami wacu. Amina. Mana yanjye, ndemera yuko uri hano ndeba, ndagusenga ngukunze rwose, ndagushimira yuko wandemye, wancunguje umwana wawe ukunda ukangira umukristu, ndagushimira inema uhora umpa, nuko wandinze muri iri joro. Nyagasani, ngiyi roho yanjye n'umubiri wanjye ndakwihaye rwose, ibyo ndi butekereze, ndi buvuge, ndi bukore, n'ibiri bumbabaze muri uyu munsi byose, ndabigutuye, bisangisha ibyabaje Yezu Kristu Umwami wacu, ngira ngo nkubahe nange icyaha, sinshaka kugucumuraho uyu munsi, ariko nagira inema yawe. Iki gitondo cy'umugisha turagushimiye Nyagasani Mana yacu, iki gitondo cy'umugisha tugushimiye buryo ki wabanye natwe muri iri joro. Mwami Imana, waturinze, ntago hari ku bushake bwacu, ahubwo ni ku bushake bwawe, niyo mpamvu Mwami tugushimiye. Tugushimiye ko warinze buri muntu wese, none uyu mwanya tukaba duhuye turi amahoro. Genderera imiryango y'ababuze ababo, Nyagasani ubahumurize, ubasange utange ihumure kuri buri muntu wese, kandi ugenderere abavuye muri ubu buzima kuri uyu munsi Nyagasani, nabo ubakire, ubababarire amafuti yose, yaba ayo bakoze bibuka n'ayo batibuka, Mwami bose ubababarire maze ubakire mu bana bawe. Nanjye ubisabye mbisabye mu izina rya Yezu Kristu wapfuye akabambwa ku musaraba akaba ari muzima. Amina. Duha umugisha kuri uyu munsi Nyagasani, gendana natwe mu kazi dukora, uduhe abantu b'umumaro ku buzima bwacu Nyagasani, uturinde abatari ab'umumaro kuko abo si inshuti zacu. Uwiteka we, gendana natwe kandi uturengere, uduhe ibidutunga bidukwiriye kandi biduhagije, ntabwo ari twe tugaragara Nyagasani, ahubwo icyubahiro cyawe abe aricyo kiganza muri twe. Ngaho komeza kutugirira neza, komeza kuduha umugisha, komeza kuduha ibidukwiriye, komeza kugendagenda mu kazi kacu, kandi Mwami uduhe umugisha no mu kazi. Ngaho komeza kwiyubahisha, urinde imiryango yacu yose, urinde abagukunda ndetse n'abakwanga, urinde buri muntu wese mu ruhande rwe, nibwira amahoro turagushima. Urakoze Nyagasani Yezu, urakoze ko ugiye kubana natwe, natwe tubisabye twizeye mu izina ryawe. Amina. Mubyeyi w'abakene, mudusabire, dusabe n'abataguhungiraho, cyane cyane abatoteza kiliziya yawe, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Bikira Mariya mubyeyi w'Umukiza, gira impuhwe wumva amajwi yacu Mariya, gira impuhwe yose uyashyikiriza umwana wawe Mariya, gira impuhwe yose uyashyikiriza umwana.